hari igihe iyi kibazo cy'ubugumba kimaze kuba abantu bamwe bashakisha uburyo bikira inzira kwikira inzira uvuga ni gute tuvuge mbese agahita ashaka no ndetse no kuja mu nzira z'ubusambanyi kugira ngo arebe ko kuko hari amagambo menshi muhura nayo akaba bamwe baje mu nzira z'ubusambanyi kugira ngo barebe ko babona abana abandi mbese bakaja kubapfumu kuko naje bigeze kumbwira ngo ngware umupfumu z'ucu nabantu ngo yamarangwa abantu bakazara umuntu ari mu gukora ubuko yagira amezi atandatu cangwa umwaka bakamufata kera ngo wagumbye ababana nabanyira buko arabo tumaze kuganira bakambwira ati batubwira amagambo mabi buri mwese senti murabyara nti murabyara kandi byukuri atarashira n'imyaka ibiri wowe hari amagambo nka gukomeretsa wagiye ubwirwa mbere yuko ubisengera nabwiye amagambo menshi ankomeretsa cyane gusa icya mbere nashimiye Imana kuko Imana yampaye umugabo mwiza wihangana abandi nyine muri famiye bambwira nabi ndabyibuka ari umugabo umwe igihe nimutse nsanze umugabo icyo gihe umugabo yaratuye ikamembe arambwira kujya nyine ariko ngenda nsezera abantu mbwira abantu ngo ko nyimutse mu muco wacu iyo wagendaga kwimuka warasezeraga iyo warambwira ngo ugende uzige ngo ntacyo ngo mu muryango wacu tugutezeho ngo icyo gisirimba nicyo zohekeraho ndaturika ndarira kuko abandi barambwiraga ngo genda Imana izakugirire neza uzogaruka uhese ariko warambwira ngo ngende ngo icyo gisirimba nicyo nzohekeraho ariko Imana yo mu ijuru itazuburuka igira muri cya gisirimba niho yamboneye ndaza kubibabwira nyuma ukunda Imana yamboneye muri cya gisirimba yambwiye kuko aricyo nzohekeramo abariho Imana mbahaye ikaze mwebwe mwese abadukurikira muri ahatandukanye ku migabane y'isi abumva ururimi mwese nizere ko muri amahoro aho muherereye wowe udukurikira uri mu rugo rwawe wowe uri mu kazi nkomeje kukwakira nkubwira ko uri umuntu w'agaciro ukurikira ibiganiro byacu bityo rero nkaba nakwibutsa niba ukurikira ubona utarakora subscribe kuri BMC Radio and TV ndagusaba kuyikora kugira ngo uzikomeze ubone ibihaca nitwa Bonfise Gapangwa ndi mu mujyi wa Nairobi aho bita Umoja 3 Umoja 3 mu rusengero rwa Agape Light Church International aho niho ndi kumwe n'umubyeyi murimo mubona kuri kamera niwe tugiye kuganira uyu mubyeyi nahoraga mubona mu materaniro buruko mubonye nkabona afite umunezero nkabona ararira nkibaza impamvu ariko mbajije amakuru nsanga afite ubuhamya butangaje bituma musaba kugira ngo azampe umwanya tuganire ubuhamya mbashe kubugusangiza nifashishije ubuhamya bwe hanyuma nawe ndizera ko buri buze kugufasha mu ncamake uyu mubyeyi mubona yashatswe ari muto kuko umuco w'abanyamurenge wari umeze kera mu misozi miremire aho bari batuye mu gihugu cyabo cya Congo amaze gushakwa yari afite imyaka 14 akimara gushakwa ngo yasenze Imana aravuga ngo Mana uzandinde kubyara vuba icyo kibazo caje kumuviramo ubugumba ageza imyaka 8 atarasama ngo abyare nyuma yaho aza gusenga Imana imugira neza arabyara n'ubuhamya burebure araza kubudusangiza kandi ndizera ko buri buze kugufasha reka muhe umwanya abanze abibwire urakoze kutwakira hano muri iki gitaramo cy'uno munsi wa none twifujije kugira ngo tubagezeho ubuhamya bw'ikibazo twagize cy'ubugumba kuko natwe twabinezerewe cyane kugira ngo tubiganireho hari abantu baba bafite ikibazo gisa nk'iki cyanje ariko wenda bogira ibyiringiro kubera kuko twamenye kuko Imana ivuga kandi igasohoza icyo yavuze ijambo Imana yavuze iziri kurikirana imyaka 1000 igahita ishigwa ruko ibishohoje nitwa Nyabitanga Fidelite ndi umudamu Imana yagiriye neza twifujije kugira ngo tubahe ubuhamya y'ikibazo twagize mu ishaka ryacu kuko umukozi w'Imana amaze kubivuga Gapangwa yavuze kuko twashatswe turi abana batoya mfite imyaka wenda mbere y'uko utanga ubuhamya nyemera ngo uce mu ijambo naringize ngo wibwire abadukurikiye hanyuma mbere yo gutanga ubuhamya
dusenge kubera ko iri nivuga butumwa abantu babona dukora ibiganiro ntibamenye impamvu yabyo ariko ndatekereza ko nta kintu kiba ari impanuka ku Mana ikindi cyose kiba gifite impamvu kandi ishobora kuba ari nziza ubuhamya rero ndizera ko hari abantu benshi buri bufashe bityo nagira ngo ngusabe mukozi w'Imana turi kumunyabitanga kuko nubundi tugiye kuganira mu rusengero mu nzu y'Imana ubanze usenge kugira ngo bumve ubuhamya bugire icyo bubafasha Mana ndagushimiye Mana ndaguhimbaje kuko uri Imana yo kwizega ibihe byose reka mbanze gushimira ku mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire amagambo yururutse imitima hari imitima irushe hari imitima iremerewe n'ikibazo gisa nk'iki cy'ubugumba ariko uno munsi wa none turasaba kugira ngo ubaruhure kuko haravuze ngo twikoreza amaganya yacu kuko wita kuri twe Mana turashimiye kuba herahawe Dawidi yabivuze neza yaravuze ngo kuba mu nzu y'Uwiteka isaha imwe kuraruta kuba hanze imyaka igihumbi sandi kuko uduhaye umwanya mwiza kugira ngo dutaramike igitaramo cyiza cy'ubuhamya urakoze Mana kukubanye natwe Mana nabadukurikirana urakoze none n'iteka ryose kuko kwizera Amen. Wowe udukurikiye rero ndatekereza ko ushobora kuba ufite ikibazo nk'iki tugiye kuvugaho cyangwa ufite ikindi gitandukanye n'iki ariko biciye muri ubuhamya ugire kwizera kandi nawe ubisengere ndizera ko ushobora gusubizwa nyabitanga wenda tutaraje mu buhamya bwawe tubwire aho wakuriye uko wakuze kugira ngo tuze kugera kuri we ntambwe yahushakwa abantu babashe kumenya arakoze umukozi w'Imana agapangwa njewe nakuriye ahantu yitwa mu bijombo muri zone ya Minembwe mu rusengero rwa kadesi wari uyoboye na revera pasiteri mudagiri tabazi ndongera kandi mvuka mu muryango w'abakristu papa yari umukozi w'Imana yari umudiyakoni mu buryo abadiyakoni bakunze kuba abakozi b'Imana bakomeye cyane mu buryo bw'umwuka n'uburyo bwa kimwiri hari ikintu nakuyemo cyane cyakaza kinezeza cyane kubera agaciro ko kuvuka mu muryango w'abakristu papa niwe bazaniraga ikigori cyeza cya mbere kugira ngo agisabire umugisha akaba ari twebwe tukirya ba mbere abandi batarakije n'uwakejeje atarakije kubera agaciro k'umukozi w'Imana wamenye Imana bazaga babyita gute harya byo kurya bazana irimbuko ese hano mu ivire naho jahaba rirahaba ku bantu babisobanukiwe baza bashira pasiteri nk'ifu yakawungaga ukadahaho se ukamuha mbese kirahaba iyo uhashe tuvuge nk'umufuka w'ifu ugomba gushamataho ukagenda ugashyira mu kigega kuko nimba ari na pasiteri utoyijya ariko ishobora no gukora umurimo w'Imana runaka tutazi ikindi cya kabiri cyanshimije kuvuga mu muryango w'abazi Imana njyewe mama niwe wakubitaga ingoma y'urukerera kubera icyo kintu inyigisha naje kumenya Imana naramukurikiraga uko yavukaga kubita ingoma y'urukerera bagiye kwijira urukerera naramukurikiraga ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe natangiye kumukurikira mfite imyaka itanu nibwo nibuka nari mfite ubwenge ga natangiye kumukurikira ukaje muri burake mama niwe wakubitaga ingoma y'urukerera kandi niwe wanabikaga mbese izo cya cumi batangaga kifu abadiyakoni baruguru bari bakomeye bari bakomeye kandi bari bafite agaciro ukuye n'abubu bafite agaciro ariko ukuye ko abantu aribo batabihaye agaciro mbese nk'abakristu nibo batabiha agaciro cyane ariko umudiyakoni ni umuntu ukomeye no mu bibiliya iyo usomye amagambo ya Stefano ni abantu bakomeye ubundi nibo baba bafite n'imirimo myinshi mu itorero nibo baba bazi n'ibintu bikenewe mu itorero urumva ko wakuriye mu nzu y'Imana reka tuje mu buzima bwawe bwo gushakwa kuko turaza kugaruka ku buhamya bwawe ariko wenda abantu bakwibaza bati nyabitanga yashatswe gute kuko tugiye kuvuga ukuntu wagumbye ariko nibyiza ko tubanza kumenya uko washatswe mwakundanye n'umugabo wawe gute kugeza mushakanye twebwe igihe cyacu
igihe cyacu mbese ingo nyinshi zubakiraga ku muco ntabwo ari nk'iki gihe iki gihe niho usigaye mukundana wewe akaba ari wowe uzovuga umugabo twebwe igihe cyacu baragendaga bakaza kubaza umugeni habaga umuranga akaranga umugeni bakabaza umuco w'uwo muryango bamara kumenya bakazaza kubaza urumva barandanga bene wabo n'umugabo twabanaga bamaze kundanga bamenya umuco w'iwacu mvuka bahita baza kubaza maze kubaza mbese ga turakoshanya barakoshanya bamaze gukoshanya twakoze indowa mu itorero Ewe warashingiwe muri Kongo? Eh narashingiwe. Wow. Narashingiwe. Ariko nyine kubera ko icyo gihe abenshi babomboraga. Nuko igituma njye narashingiwe nuko nari mbisobanuye nari umukristo. Ariko bari barakoshanyije. Eh bari barakoshanyije. Bamaze kurangiza gukoshanya bakaza ngo tubomboke. Kuko n'umugabo yarashaka ngo tubomboke. Ariko kubera ko njewe nari umukristo ndabyanga ndavuga ati sinzabomboka umugabo wawe ntiyari umukristo yari umukristo ariko ndetse njewe nari narakiriye umwuka wera kuko nari nzi kuko ari uguca inyuma y'itorero hanyuma ubuse mwagiye gushingirwa baraje barakoshanya umuhungu muziranye umuhungu twatwara mbonanye ariko giwacu arizo badubwiraga baratubwira ati tuzuvuga ngo wanze umuntu upfe kwemera ko umukunda mbese ugakora izo utazi ntabwo mwagiraga kwangana mwebwe oya ntabwo mbese uko umugabo yari kuza ameze kose ababyeyi babivuganyeho wagombaga kwemera mbese kweje ko twari twaranavuganye twigeze guhurira ahantu mwivuga ubutumwa turavugana ariko abenshi hari bo bamwe bagendaga batanavuganye urebye uko byari bimeze hari ababonanaga kera barangije no gukoshanya we mwabonanye batarakoshanya cyangwa kera iyo mihango yari yakoze ejo twabonanye tutarakoshanya nyuma nibwo yatumye umuntu uza kubaza aza gukoshanya kuba ufite imyaka mike yawe wahise wemera gute kandi ufite imyaka 14 ntiyari ukiri umunyeshuri nari nkiri mutoya ariko urumva ababyeyi bakunze jewe ahubwo na papa icyo gihe yari yaragwaye ari mu bitaro natanzwe na data wacu ubundi basaza b'umuntu nabasaba niyo ngo batangaga abageni yes hanyuma ushaka ufite imyaka 14 niko byagenze nashatswe mfite imyaka 14 ngaho utangira ubuhamya bwawe rero umaze gushakwa nashatswe mfite imyaka 14 kubera ko ntari nzi agaciro k'umubyeyi ntazi ko ibyishimo z'umubyeyi ari ukubyara nibwo nahise natura ndavuga ngo mana ngo uzondinde kuzara vuba nawe ukumbe ndiroze ariko kubera impamvu zo gushaka ndi umwana ntazi agaciro k'umubyeyi icyo ari cyo nawe ukumbe rya jambo nyatuye ndiroze ndagenda mara umwaka wa mbere umwaka wa kabiri wa gatatu wa kane umwaka wa gatanu mfite nibuka rya sengesho nasenze nibuka kuko ari njye wiroze nibwo nahinduye amasengesho mpindira amasengesho yo kwaka imana imbabazi nyibwira ati imana mbabarira ubwo ga nari maze kuba umumama mbese kuko nari maze kumenya agaciro ko kuba umumama ubwo hari hashize imyaka ingahe ushatswe imyaka itanu hari hashize imyaka itanu kuko nashatswe mu 2000 mu kwezi kwa karindwi itariki 15 hari hashize mbese imyaka itanu nibwo nihise nibuka rya sengesho ndavuga ati imana mbabarira kuri rya sengesho navuze ngo uzondinde kubyara vuba ngezeje imyaka itanu nibwo nakomeje kwaka imana imbabazi nibuka ko rya sengesho ari njye usa n'uwiroze imana kuko ari umunyembabazi nibwo yatangiye kuguma kumpeza amasezerano kuko icyo gihe nari nizeye imana naransengaga naje aho ngiye hose mu bitaramo bakambwira ati imana iravuze ngo uzazara ndabyibuka hari umukozi w'imana witwa kamunege hari umunsi umwe yambwiye arambwira ngo kuko arasenga ngo akabona indahekano kandi icyo gihe nari ngize imyaka 8 ndafite abe n'umwana n'umwe ndabyibuka uwundi mukozi w'imana witwa ndabagaza turi ku murambi wa mibunda turi mu ivugabutumwa nawe twari tumaze ukwezi turi mu ivugabutumwa yarampanuriye arambwira ngo abana ngo bazakuzunguruka nk'umukandara kujya umuntu yambara umukandara
Imana kubera ko nari nayatse imbabazi nibwo yatangiye mbese kuganira naje imbwira amasezerano yuko nzobyara yuko nzabyara Kabunda nawe niwe yambwiye nawe arambwira ati mbonye kuzazara undi mugabo nawe witwa Tetonde iwe yanambwiye n'igitsina azatangira kuzara arambwira ngo uzatangira kuzara umwana w'umukobwa w'inzobe umukobwa wanje mukuru yitwa Cynthia Imana iransekeje Amen. Kabisa Imana yari insekeje w'inzobe yayindi Tetonde yavuze ariko umunsi umwe ndabitekereza ndavuga ati aba bacu kubera ko twakundaga gukora n'ivugabutumwa ndavuga ati aba bacu ntiyoba n'abandi bantu benshi bagendaga babimbwira cyane ndavuga ati aba bacu ntiyoba ari amasantima y'urukundo twakundanaga kuko urukundo rwo mu Mana ni ikintu kiba gikomeye muzamukundana sinababwira abakoze urwo rukundo rwo mu Mana nibo bubyumva mugakundana bikomeye kugeza aho wumva bafite umutwaro wawe kurenza wewe kandi ga iyo najaga mu bitaramo sinibukaga yuko ntagira umwana kubera umunezero wo muri Yesu Kristo ariko nashikaga iwabo w'umubiri mu muryango kaba ari bwo mpora n'intambara nkibuka ko ntagira abana umunsi umwe ndavuga ngo turekanje gusenga ndabizi kuko aba bacu boba baza bampanurira bikurikiranye n'amasantima y'urukundo dukundana noneho nkora amasengesho y'iminsi itatu ndavuga ngo mana zava muri hano amasengesho wambwiye kuko navutse mu nda ya mama ntagira imbuto yo kuzara sinzi gusubira no gusengera y'itaje ryo kubona umwana cyangwa uzambwire ngo nzazara nicare nzi ko nicaye ku isezerano kuko amasezerano y'abantu hari igihe abantu bahanura mu masantima ntibyuzure nicyo gituma urimo gusanga abakristo benshi batunze amasezerano y'amahoro atuzura ariko mbwira Imana ndayibwira ngo Mana ndabizi kuko bibiri ijambo ryawe aribwo buhanuzi bwuzuye butavangiwe maze kubwira Imana gutyo umunsi wa mbere ndasenga umunsi wa kabiri ndasenga sinasubizwa umunsi wa gatatu ndambuye bibiliya gutyo seruka mu ijambo ryanditse muri Zaburi 128 ku gice cya gatatu haravuga ngo umugore wawe ngo azoba nk'uduti twa Elayo twera ngo abana bawe bazogota imeza yawe ngo bakikize ibirambi z'inzu yawe mpita numva ko nsubijwe ndahaguruka ndagenda ndafungura mpita amenya ko nticaye ku isezerano ry'Imana kuba warasengaga gutyo ukajana n'abanyu bakaguhanurira nawe noneho ntiwizere ukabona ko ari amarangamutima ukongera ukaja gusenga kandi urumva ko wari hashize hafi imyaka 8 n'imyinshi hari nk'amagambo mabi wagiye ubwirwa n'abo mu muryango cyangwa abandi bantu inshuti kuko bimeze kuri none ubona umuntu ari mu gukora ubukwe yagira amezi atandatu cyangwa umwaka bakamufata kera nk'uwagumbye aba bana na ba nyirabukwe ari abo tumaze kuganira bakambwira ati batubwira amagambo mabi buri munsi se ntimurabyara kandi by'ukuri atarashira n'imyaka ibiri wowe hari amagambo nk'aya gukomeretsa wagiye ubwirwa mbere y'uko ubisengera nabwiye amagambo menshi ankomeretsa cyane gusa icya mbere nashima Imana kuko Imana yampaye umugabo mwiza wihangana nta munsi n'umwe iyo myaka yose twamaze yigeze ambwira nabi ndetse nageze aho ngaho maze kwibuka rya sengesho nasenze ndanabimubwira tuzi ko ari njyewe wasenze Imana ngo sinkabyare vuba ntabwo yigeze ambwira nabi ariko abandi nyine muri famiye bambwira nabi ndabyibuka ari umugabo umwe igihe nimutse nsanze umugabo icyo gihe umugabo yari atuye I Kamembe arambwira kujya nyine nari ko ngenda nsezera abantumbwira abantu ngo ko nyimutse mu muco w'iwacu iyo wagendaga kwimuka warasezeraga iyo arambwira ngo ugende uzige ngo ntacyo ngo mu muryango wacu tugutezeho ngo icyo gisirimba nicyo zohekeraho ndaturika ndarira kuko abandi barambwiraga ngo genda Imana izokugire neza uzogaruka uhese ariko iyo arambwira ngo ngende ngo icyo gisirimba nicyo nzohekeraho ariko Imana yo mu ijuru itazuburuka igira muri cya gisirimba niho yamboneye ndaza kubibabwira nyuma ukunda Imana yamboneye muri cya gisirimba yambwiye kuko aricyo nzohekeramo abariho Imana ikorera ntiwigeze ucika intege kuba warasengaga urumva watangiye kwibutsa Imana hashize imyaka 5 umaze kwibuka ijambo wavuze harongera hashira indi myaka 3 ngo utekereze wenda kuba waje kwivuza cyangwa ahandi hantu umenye ikibazo
Ha kwivuza twaragiye mugabo ndabyibuka mugabo yagurishije inka kabiri banza tuja I Burundi ku mudoketeri witwa Binagana niwe warushinzwe yari umuje na koroge niwe warushinzwe izababyeyi nyine batavyara ampimye akambwira ati nta kibazo mbona ufite na kimwe arose agurisha indi ya kabiri kuko imyaka yakazi igenda icyanamwo nyine agurisha indi ya kabiri anjana ku muhima mu Rwanda ariko bose bakambwira ngo nta kibazo tubona ufite ariko nko kuri none wenda tutarakomeza hari abantu usanga bagize reka ndeke kubyita kugumba bakagira nk'imyaka ibiri batabyara itatu ugasanga umugabo ataha impfa n'umugore avuga ko umugore ari utabyara kandi bataraje no kwipimisha abo bantu bo wababwira iki abo bantu icyo nababwira no kwihanganira mu kibazo kuko imana ntishobora ku kweza umuntu umusaraba adashoboye kwihanganira ni ukugira ngo imana muri wa musaraba ushobora no kukura mu isomo rikomeye ndabyibuka ahubwo umukozi w'imana agapangwa aravuze mfite nziyuka ndabyibuka hari umudamu twabanaga ahantu hitwa igikondo imana itubwirira umunsi umwe dutaranye itubwira ko tuzabyara ndetse iyo bahita bamubwira n'umwana azabyara izina azomwite ngo Nisom ariko tihangana ashaka kwicira inzira hari igihe iyo ikibazo cy'ubugumba kimaze kuba abantu bamwe bashakisha uburyo bicira inzira kwicira inzira uvuga ni gute tuvuge mbese agahita ashaka no ndetse no kuja mu nzira z'ubusambanyi kugira ngo arebe ko kuko hari amagambo menshi muhura nayo akaba bamwe baje mu nzira z'ubusambanyi kugira ngo barebe ko babona abana abandi mbese bakaja ku bapfumu kuko naje bigeze kumbwira ngo ngwari umupfumu z'ucuna abantu ngo yamarangwa abantu bakavyara mbese bakishakira inzira z'ubusamo uwo mama ndabyibuka yaragiye ahita mbese yicira iyindi nzira ahita ava kuri uwo mugabo yari ariho ashakwa ku wundi ashatswe ku wundi kugeza n'ubu tarabyara ahubwo wa mugabo yataye niwe wasubiye arashaka iwe arabyara ari ukuntu umuntu ananirwa n'umusaraba yahuye nawe agashaka kwicira inzira kandi afite isezerano akiyicira isezerano wowe igihe bakurangiye kuja mu bapfumu ntibumvishe ko wenda arizo zo banguka kugira ngo ujeyo jewe ahubwo igihe numvishije bambwiye ngo je mu bapfumu niho nari nageze ni igihe nari ngize imyaka umunani barambwiye ati hariho umupfumu haza umuntu arambwiye ati hariho umupfumu uzi upfuma abantu bamara bakabyara tekereza ukuntu navuga Imana kiri aho ngaho nigeze Imana kumbwira ngo nzoje mu ivugabutumwa ngo ryo kuzuza amasezerano twarikoranye n'undi mwana w'umukobwa witwa Butoto muri umuntu wa kabibi jantiye abagiduraye turagenda twatangiriye mu muzinda turahuruka indondo twika ku kimanga tuje Bujumbura tekereza ukuntu twagiye tuvuga ubutumwa ubundi je ndi n'umuvugabutumwa abe no muri urusengero rwa Agape ndi umuvugabutumwa tekereza ukuntu nzambwira abantu ngo bareke ibigirwamana nibwo nahinduye isengesho rya gatatu ndasenga ndavuga ngo Mana nubona ngiye kunanirwa uzonyice ntaragahisha izina ryawe ubwo nahise nsenga iryo sengesho nibwo Imana yahise insubiza umunsi umwe turi ahantu hitwa ikamembe dutaramye bandegera indirimbo ngeze ahandi nababwiye ko mbabwira kuko muri cya gisirimba ariho Imana yandebeye ko igihe umuntu yambwiye ngo nicyo nzohekeramo umunsi umwe turi ikamembe mu rusengero rwa pasiteri Muyoboke rwitwa Goshen bandegera indirimbo ivuga ngo mfite umukunzi wankunze ngo sinizo gusa ngo yakore nzi yabita waririmbye iyo ndirimbo ngo yankunze ntamuzi ngo mbimenyeye ngo numva ntangaye mfite umukunzi wankunze ntamuzi we sinibyo gusa yankoreye byinshi yankunze ntamuzi aho mbimenyeye numva ntangaye imvugo yiwe iranezeza imvugo yiwe iranezeza bandegeye iyo ndirimbo ni uko nyine naririmbye umukozi w'imana rugina yari ahari ahita avuga ati ijwi rirambwiye ngo dusengere ibyara ry'uno mwana w'umukobwa
nti ni hahaguruka abantu babiri ngo umwe namufate mu mavi undi mu mugongo hahise hahaguruka ndibuka umwe witwa gaturuturu waruvuye Bujumbura undi simwibutse wa kabiri baramfata umwe mfata mu mugongo undi mu mavi baransengera namaze iz'umweru bibiri gucumwe numva nagwaye nyine nahinduye naho ni Imana yansubije ngize ukwezi ngiye mu bitaro basanga narasamye Imana isubiriza muri cya gisirimba yari wa muntu yari yarambwiye ngo nico nzohekera ubwo hari mu buhe mwaka ubwo hari mu 2010 nibwo nazaye umukobwa wanje wa mbere witwa ngo Imana iransekeshe niko mwisi ni Cynthia Imana iransekeshe kuko wasekejwe n'Imana sinko wasekejwe n'abantu abantu bashobora kugusetsa akanya gatoya kwacha bakongera kandi bakakurakaza ariko wasekejwe n'Imana ni ibintu bidasanzwe hanyuma umaze kubyara ubona umaze kubyara muri maternité aho wari uri wakiri umwana wabyakiriye gute nyuma y'imyaka 8 utarabona umwana jewe maze kubyara kintu cya mbere nza nkora iyo mbyaye hari ukuntu iyo mbyaye abaganga bagushira umwana ku nda ndabanza nkamufata ngasenga Imana ngasenga Imana nshima Imana yampaye urubyaro noneho maze kumubyara maze no gusenga ndaturika ndarira abaganga bahita bambaza ngo se kuri ze niki kandi wasubijwe nari ndijijwe niki n'umushuti wanje twasenganaga witwaga Muhoza wapfuye yangiraga umutwaro akasengera kenshi akampanurira kenshi yapfuye twite ndizwa n'ikintu kivuga ngo mu ijuru adatumwa ngo ntume kuri Muhoza ko nabyaye kuko agahinda kanje yagiraga ndavuga ati mu ijuru hadatumwa ngo namara ntume kuri Muhoza amenye amakuru kuko Imana yansubije nicyo cyatumye ndira kuri none ufite abana bangahe kuri none mfite abana bane uwa mbere nababwiye ko yitwa Cynthia Imana iransekeje wa kabiri yitwa Florence Esther wa mukobwa w'umuyuda wakijije abayuda bari bagiye kurimbuka Siteri uwa gatatu nawe yitwa Emmanuel Imana irankunda uwa kane yitwa Michael teze yombi amaboko yombi aza ategu washimye uracyafite gukomeza kubyara ndacyafite gukomeza kubyara nanabwiye n'Imana ndayibwira ati Imana nusubiza jewe hari impango yateye abandi yo kwifungisha nabwiye Imana ngo sinzifungisha kubera kuko Imana yansubije nirutse henshi nagiye gusengesha henshi reka mbibuze akantu kamwe nigeze kujya gusengerwa ku mupfurero witwa Japon ndazibuka yakaza abanza akadusengera akabanza akadusiga akaja kugarura ingurube agenda kubita za rugo ntadusenga Imana kugira ngo yororaga ingurube neza yororaga ingurube yabaga ahantu bitwa mu gipupu nyabita isomo wakuye muri iki kibazo wagize mu magambo watu yavuye mu kanwa kawe akaza kuviramo ikibazo cyo kutabyara mu myaka 8 yose ushatswe niri nakuyemo amasomo menshi menshi isomo rya mbere rikomeye ni iryo gushima Imana kuko iyo ntekereje abandi benshi baguye muri ako kabande k'ubugumba ariko njewe Imana ikakankuramo si uko nari mbarusha ubutungane ariko Imana ikakankuramo nakuyemo isomo ryo gushima irindi somo ya kabiri nakuyemo n'izi somo yo kumenya yuko izo twatura ari byo biza bibi iyo twiyaturiye neza tubona ibyiza iyo twiyaturiye nabi tubona ibibi ndasubira nkuramwe isomo ryo kumaramaza gukurikira Imana kuko nasenze isengesho ryo gusabira Imana kugira ngo mfe ako gahisha izina ry'Imana nakuyemo amasomo menshi abantu bari mu kibazo nk'ico waciyemo bagize imyaka iri munsi iyo yawe nirenga batarabona abana batazi ikibazo bafite cyangwa bafite amasezerano n'icyo wababwira icyo nababwira ni ugukomeza bagasenga Imana
kuko ndabizi hariho benshi bicaye ariko bicaye ku masezerano y'Imana bagakomeza bagasenga Imana bakiringira Imana kuko iyo bivuze niyo kwizegwa ijambo ngw'Imana yavuze ubwayo Geraldine yaranabiririnze ngw'Imana yacu ngo ntabwo yatowe n'amatora ngo wenda ngo tugire ubwoba ngo manda yayo ngo ishobora kurangira itabishohoje iki Imana yavuze mu kanwa kayo nubwo washira imyaka ibihumbi izishirwa ari kwishohoje ushobora guharura imyaka ukavuga ngo imyaka ni myinshi imyaka 15 10 hari uwo nje wenzi hano gasarani witwa nyamutigego yakoze ubukwe umunsi umwe n'umwana n'umupfurero wa mupfurero ashikara azara iwe ntiyazara yaje imana yaje kumusubiza hamwe n'umwuzukuru w'uwo mupfurero my god imana yacu niyo kwizera ubwo ni imyaka ingahe ubwo ni imyaka 21 atarabya none ubora afite abana babiri abagasarana urampi nimero ye nawe nzamusura afite ubuhamya bukomeye reka wenda turimo turagana ku musozo reka dusoreze ku kintu kijanye n'ubuhamya bwawe bwo gukizwa n'ubundi navuze ko nkubona byahereye ku munezero mbona uhorana mu materaniro hari abantu benshi banezerwa kubera ko basubijwe wenda akaba yabonye nk'umuntu umwohereza amafaranga afite kawunga mu nzu yishinze afite n'andi ku mufuka cyangwa afite ikindi kintu Imana amukoreye uriya munezero uratandukanye no kunezererwa Imana so wowe buri gihe mbona amateraniro unezerewe urira wishimye kuva nk'umenya ugeza kuri none imyaka igiye kuba hafi 5 hano Nairobi nkubona wakijijwe gute ufite irihe banga ukoresha rituma uhora wishimye mu nzu y'Imana kandi ukorera imana aherutse uba mu makorari yose aba mu ikanisa kugeza kuri none uri umuvugabutumwa niki wakoresheje kugira ngo ube wakwiha Imana muri ubwo buryo kandi uyikunde bigeza arakoze umukozi w'Imana agapangwa ambajije ikibazo cyiza cyane asubize kandi kuri bwa buhamya ndazibuka ari igihe nanezerwaga kuko njye umunezero wanjye ukunze kuba wamarira cyane iyo nuzuye uyu mwuka w'Imana ndajuguma nkarira narira bamwe bakamvuga ngo ni agahinda yuko atagira abana kandi ufite abana 4 b'abahungu 2 nawe ariko icyo nshimaho Imana nuko umunezero wanjye nagize umunezero wanjye mbese ukabamwo amarira ukabamwo no kujuguma kwinshi nabiheshejwe n'umwuka wera ni nawo wanafashije wavuga ngo buri gihe urambona nezerewe nishimye nababwiye mbere ngitangira yuko navutse mu muryango w'abantu bakijijwe babwira ko papa yari umudiyakoni babwira ko mama yari umuntu wavuzaga ingoma y'urukerero nakunze imana nkiri muto maze gukunda imana nkiri mutoye mbabwiye ko mama yakubitaga ingoma y'urukerero nkamukurikira tukaja gusenga urukerero ndabikunda nkunda kwegera imana nkunda kwegera imana ariko nari ntarakira mwuka wera ndetse ndaruha ndakuranja mu baririmbyi ngira impano y'uburirimbyi ariko yari itararemera cyane kubera kuko nari ntarahabwa mwuka wera noneho bigeze aho ngaho maze kumenya ubwenge mbwira imana ngo mana kunda umukristo nkunda ibyawe ariko ntarakira mwuka wera reka nje gusenga imana nsaba imana kugira ngo impe mwuka wera umunsi umwe ndagenda nari nafashe iminsi 6 yo gusengera mwuka wera kugira ngo imana impe mwuka wera kuko ijambo ry'imana riravuga ngo mwuka wera namara kubamanukira ngo muzaba abagabo bo kumpamya ngo iyudeya ni samariya ukugeza ku mpera y'isi kuko nari ntekereje kuko ntacyo nahageraho ndafite mwuka wera kuko nari nzi ko mwuka wera ari we uduhesha imbaraga y'ikintu cyose dukora kugira ngo kigire umusaruro wo mu buryo bw'umwuka ndagenda ndasenga umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu umunsi wa kane nta n'uwo nabibwiye abe na mama sinabimubwiye ngo nshyitse ku munsi wa gatandatu mbona ko umuntu aza nijoro arambwira ngo mwana ngugira amavuta azanuka neza ndamubwira ngo ntayubwire uwo muntu yari ameze ate nabonye ari umuntu waje yambaye ibintu z'umweru ariko mu maso sinamubonye nabonye ibintu byera gusa mbona ko aza aramvugisha hari mu nzozi cyangwa yaraje muravugana bisanzwe yaje mu nzozi
aza mu nzozi ariko niwe munsi wa gatandatu wo kurangiza mbese nari nafashe wo kurangiza amasengesho arambwira ngo se mwana nkubwira amavuta azanuka neza ndamubwira ngo ntamavuta ngira mbona kwampeza ibikopo bibiri arambwira ngo isige ibyo ukuri mbarahirije Imana yo mu ijuru sinabonye nisiga kuko uwisiguza ugerageza kwinogereza je nabonye ko nkidodo bikanyimenaho kuva uwo munsi niho ganye atangiye kugira mwuka wera nagera mu rusengero bavuga Yesu gusanga ahinduka amarira no guhinda umushitsi gahita mfatwa n'umwuka wera ngakenera kwandika amandiko ndabyibuka re nige nari umunyeshuri naje mu ishuri twaba turi mu ishuri ngafatwa n'umwuka wera nkarwa nkiyumanganya nkareba ukuntu mbijijisha abandi bantu ngo ntibabibone ngasohoka nkagenda ngahohotera kuri ruga nkavuga kuri ruga ngasenga nkamanyumva ko nkira ngasubira nkagaruka mu bantu n'abandi ku musozi nkumva ko nuzura imbaraga z'Imana kavuga kuri ruga kandika amandiko ngasenga nkumva ko nkira kuva icyo gihe kugeza uyu munsi nakiriye umwuka wera angira umugabo wo kumuhamya nicyo gituma ntazangira isoni zo guhamya Yesu muri iyo nzira yaravuze ngo nta soni mfite ngo uretse izizaza ngo nzaza nirata umusaraba nakiriye umwuka wera bituma nkura mu buryo bw'akiruho nicyo gituma jewe n'ibyo nkora byose ntaza ndeba ngo mbese niyo inokora ikintu gusa gihimbaza Yesu mba numva ko njewe nkoze inshingano zanje abantu bakigaya batagishima kubera kuko nakira umwuka wera kandi cyo namenye neza umwuka wera ntabwo yovuga ikintu cyo gukomeretsa imitima y'abantu ahubwo umwuka wera iyo wamaze kumwakira azavuga ikintu cyo gukiza imitima imitima igasha igasusuruka birashoboka ko hari abakristo babakijijwe bamwitorero batarakira umwuka wera barahari benshi cyane wibuke na Nikodemu Nikodemu ijambo ry'Imana riratubwira ukuntu yabwiwe kuvuka ubwa kabiri nuko yari atarakira umwuka wera hariho n'abakristo mu itorero bameze nka Nikodemu batarakira umwuka wera niba usanga batarakura mu buryo bwa kiroho ukabona abakoze ibintu nk'ibyabana ariko umuntu wakiriye umwuka wera ari indirimbo yo gushimisha ivuga ngo nabwo yoba ari umwana muto ngo uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba nuko aba yarasenze Imana akakira umwuka wera agashira uko ubwoba hari abakobwa benshi basenga bakiri abakobwa bamara gushakwa bagahinduka kwa gusenga nimba yarajaga mu gitaramo bikarangira nimba yararirimbaga bikarangira mu muhamagaro yabaga cyangwa mu nshingano yabaga afite mu itorero zikarangira ariko wowe wasenze kuva ufite imyaka itanu uja muri burake kugeza nanone uri umugore utuye Nairobi ari kurebye n'uko wambaye igitambara wakenyeye nk'umugore w'umunyamurenge kuko umuco w'abanyamurenge umeze ubona impamvu abakobwa benshi bashakwa bakava mu by'Imana akaba yukubita amezi atandatu umwaka atarongera kugira amateraniro ari izihe bivana mbese n'ubukure bwa mwuka wera nk'uko nabikubwiye kuko njye nkubwiye nkora imirimo myinshi kuko nawe uranabizi ariko wari uvuze ngo bamwe hazaba abagore bakareka si ukuvuga ngo nuko wenda baba bagize iyindi mirimo myinshi kuko njewe kuva nkiri umwana njewe Imana mbese niko navuga Imana niyo yampaye uwo mwuka wo gukunda iby'Imana njewe no gucuruza ngenda amasaha abiri ayandi masaha abiri sinayaburamo mu materaniro kandi Imana ikabivamo ikabyivangamo ibyanje kuko njewe n'umutwaro Imana yampaye cyangwa se umuhamagaro Imana yampaye hari igihe bindemerera bikambana zinshi hari igihe nko ku wa gatandatu ndepita mu makorari abiri bikankona cyane hakaba umunsi ntekereza kugira ngo ndebe wenda ko noreka imwe nkazana nkazipima zose kubera ko wamuhamagara Imana yampamagaye kumva zose zifite uburemere cyo kimwe impamvu bariya bananirwa wenda hari igihe baba basenga hari gusengera abagabo kugira ngo bababone basubizwa bagahita bareka ariko
je gituma nabishoboye ni Imana nari ko nshaka nashatse Imana kugeza no mu rugo rwanje shitse maze gushakwa nabo bafashije mu muhamagaro kuko nagiraga abashitsi benshi babayumbe hari igihe narazaga ntarateste ndi mwamabukwe narazaga abashitsi 11 babayumbe baje kunsura mbese Imana kubera ko nigeze gusenga isengesho rimwe nshitse muri urugo rugo ndavuga ngo Mana nze muri uru rugo sinzi umuco wawe ariko bazonkundishwe n'amaraso yawe barankunda baranshigikira mu gikorwa nkora nicyo gituma akenshi nabishoboye ni ukubera nasenze isengesho ngo Imana ngo Mana uru rugo bazonkundishwe n'amaraso yawe bigira agaciro nicyo gituma jewe n'umuhamagaro wanje ewa baramfasha mu bintu zose umugabo wawe kuri none murabana turabanza kuba yarakumvaga gucyo nuko nawe yasengaga cyangwa n'urukundo agukunda ari genda se bimwe namubwiraga ati vuka dusengera abana icyo gihe twabuze abana yarankunda ariko kanamenyamo n'Imana nicyo mubwiye ndazibuka ari umunsi namubwira amasezerano baje bambwiye akamambwira ngo nizuzura ngo nzemera kuzusenga zaruzuye ndetse yemera nyine ko nzasenga Imana yo mu ijuru nyabitanga reka ngushimire kuba waduhaye umwanya tukaganira ukaba ufashije imitima ya benshi bakumva gukora kw'Imana n'imbaraga z'Imana mbashimire mwebwe abadukurikiye ndatekereza ko by'ukuri turi mu bihe abantu bafite ibibazo abantu bihebye ibibazo bitandukanye ariko nyabitanga nanje nshingiye ukuntu muzi n'umuntu navuga ko ari umukozi w'Imana mpamanya n'umutima wanje kuko muzi kuva kera kandi akorera Imana mu buryo bwihariye no mu rusengero abamo n'intangarugero rero muri uko kwizera reka nguhe umwanya dusoza usenga n'ubundi uwadukurikiye ubuhamya bumuviremo igisubizo mu kibazo afite naje mu cifuzo mfite hano zamuye kwizera kugira ngo Imana nshingiye ku buhamya bwawe by'Imana yagukoreye ibashe kunsubiza reka dusenge dusoza abadukurikiye turabashimiye cyane Mana turagushimiye kuko uri uwo kwizerwa twakubonyemo uguhisha rukomeye twakubonyemo kwizerwa gukomeye kuko uri Imana idahemuka abantu barasezeranya ntibuzuze ariko wowe wisezeranije uzawuzuza icyo wavuze murinze yaravuze ngo icyo wavuze Mana ngo ugikurikirane ibihe ibihumbi Mana yacu dukunda cyane turagushimiye kubyo wadukoreye kuba warasohoje amasezerano wadusezeranije tukweretse n'abandi bafite amasezerano hari abafite amasezerano yo kubura abana ariko Imana yarabasezeranije kuko bazabona abana turasaba ngo ubahe umutima wo kwihangana bakomeze bibutsima kuko Imana niyo kwizerwa twayibonyemo kwizerwa gukomeye Mana tukweretse n'abandi bose bafite ibibazo bitandukanye barimo n'uyu mukozi w'Imana agapangwa turasaba ngo Mana uhaze kwifuza kwabo Mwami Yesu dukunda cyane uri Imana yo kwizerwa uri Imana yo kwiringirwa twakubonye mu buturo budashira murinzi yaravuze ngo kera twakwiringiraga twari mu mahoro ariko ngo tugufite twifuza undi murenge sandi kuko twagushikiriye twibera muri wewe nicyo gituma tugira umudendezo wose wo mu buryo bwo mu mwuka nuko twakumenye tukakumenya tukagusongongera murinzi yaravuze ngo kumumenya nibwo buzima ngo mfite amahoro adashira sandi kuko dufite amahoro adashira nubwo satani yaduhungabanya nubwo satani yadutera kwiheba ariko Mana twizeye izina ryawe kuko ushobora byose witwa ishobora byose wanibwiye Aburahamu uramubwira ngo ije Mana ishobora byose umuhindurira izina Aburahamu umuhindura sekuruza w'amahanga wari ingumba wari baracuze inshuro zibiri ariko umuhindurira izina sandi kuko uri Imana yongeye kutwibwira muri ano masaha Mana heza ibyiringiro ababuze abana kugira ngo bakomeze umutima bamenye kuko uri Imana yo kwizerwa kuko umunsi umuzabasubiza ugabasetsa Mana yacu dukunda cyane turagushimiye kandi turaguhimbaje n'abandi bose bafite ibibazo bitandukanye Mana ubibasubize kuko uri Imana twabonyemo kwizerwa gukomeye kuko icyo wavuze ugikurikirana kandi turabizi waratubwiye ngo dusabe icyo dushaka cyose ngo tuzagihabwa iyo turi gukomanga iyo turi gusenga dusana bari gukomanga kugira ngo dukingurirwe turasaba ngo uyu munsi wa none gukomanga twadukomanga kugira ngo dukingurire
urakoze none niteka ryose ko kwizera amen amen naho ubutaha mwari kumwe nanje bonfise gapanga.